igitondo cyiza wibahisemo ku bana natwe tuguhaye ikaze mu makuru ya kigali news ariko niba ari ubwa mbere udusuye wakora subscribe ureba munsi y'iki kiganiro ahantu hari ibara ry'umutuku ugakanda ahanditse subscribe maze inzugi ntibuze ntugakandaho ukaba ushimagiye ko iteka ryose ari wowe uzajya ubona ibiganiro byose ndetse n'amakuru agisohoka ukayabona mbere y'abandi amakuru yo muri iki gitondo tugiye kukugezaho amwe mu makuru mashyashya azindutse avugwa ku byerekeye ba bantu batandatu batakarishwa ubuzima mu kinombe cyabagwiriye mu karere ka huye ariko kugeza ubu bakaba bagishakishwa hari amakuru aramutse avugwa kuri aba bantu nakubwira ngo ntuze kujya kure reka tuze tukuvira imuzi tukubwire byinshi bigezweho kuri iyi nkuru yashavuje imitima ya benshi ndetse igashengura benshi ikababaza abakuru n'abatoya ni inkuru y'agahinda ni inkuru y'akababaro kenshi ariko kandi tukuzaniyeho amakuru mashyashya ari kuyivugwaho muri iki gitondo twongere kuguha ikaze mu makuru yacu yo kuri iki gitondo nakubwira ngo uhawe ikaze kuri kigali news aha niho honyine ushobora kubona amakuru agisohoka ndetse ukayabona ziribihuha amakuru yuzuye akubiyemo byose wifuza kumenya umuyoboro wizewe amakuru yo muri iki gitondo tugiye kukubwira amakuru agezweho ku makuru y'abantu ikinombe cyagwiriye ni mu karere ka huye cyo imiryango irababaye imiryango yabuze abayo ni inkuru y'akababaro ndetse ni inkuru yashenguye umuntu wese yageze mu matwi ariko iyo bigeze ku bahaburiya babo bababara kurusha uko undi muntu wese yababara iki kinombe giherereye mu murenge wa kinazi akagari ka gahana mu karere ka huye kimaze iminsi icumi kigwiriye abantu aho amazina y'abakiguyemo ari emabure mbonyi ufite imyaka makumyabiri muyizi rumva ufite imyaka makumyabiri n'umwe samweri ntibayisenge makumyabiri n'umwe n'iyo myaka afite Emmanuel nsengimana ufite imyaka makumyabiri n'itatu bonifasen niyo nkuru ufite imyaka makumyabiri n'itandatu na jean bosco bya kweri ufite imyaka mirongo ine n'umunani umuntu wese wakumva iyi nkuru ni agahinda kuri we icyumvikanacyo ni uko haguyemo abakiri batoya ndetse hafi ya bose bari bataranageza igihe cyo kuba bakubaka ingo zabo ni ukuvuga ko iyi ntimba niba uri umubyeyi urayumva ariko kandi niba utari n'umubyeyi ukaba ufite abavandimwe nawe iyi ntimba urayumva mu makuru yiriwe avugwa ejo ku wa gatanu hashize hari kuvugwa inkuru ikomeye ko imiryango yaburiyemo abayo yatakaje icyizere cyose ndetse cyamaze kuyoyoka ko batakibonye imirambo yaba bantu bagwiriwe n'iki kirombe ubwo twageraga ahantu habereye ibi bibazo cyangwa se aho iki kirombe cyagwiriye aba bantu batandatu twahasanze imashini enye zose ariko tuhasanga ubuyobozi bw'inzego z'ibanze tuhasanga kandi ubuyobozi bw'umutekano harimo n'umuyobozi cyangwa se n'uyobora urwego rwa polisi ku rwego rw'intara y'amajyepfo usibye kandi kuba twara aba bayobozi batandukanye twahasanze bamwe mu banyamuryango w'abatakaje ababo cyangwa se mu batakaje abantu abana babo bagwiriwe n'iki kinombe nk'aho abaturage benshi twahasanze ariko bari bamaze gukumirwa batemewe kugera ahabereye ibyago n'ubundi muri uyu mudugudu wa gasaka mu kagari ka gahana mu murenge wa kinazi mu karere ka huye ho mu ntara y'amajyepfo madamu mari nyirabagenzi abisengereza be ngo uko ari babiri bari mu bashakishwa kuko nabo bagwiriwe n'iki kinombe we n'abandi bakeya twabasanze aho hashakishwaga imibiri y'ababo ariko bo ntago bari bakumiriwe ahubwo bari bemerewe kwicara mu ihema ariko kandi nubwo bari bafite agahinda gakomeye cyane ariko uyu madamu mari nyir'abagenzi yemeye kuganira n'itangazamakuru ubwo hari ejo hashize ku wa gatanu ubwo yagira agati twatakaje icyizere burundu ndetse biragoye ko twabona iyi mibiri y'abacu ngo tujye kuyishyingura ubu ariko turacyategereje imirambo ariko mu bigaragara twanayibuze burundu byibura iyo abatwaye ibonaga tukajya kuyishingura nijwi ryari ryuje ikiniga birumvikana nawe ko bitoroshye kuba watakaza abana babiri bose bakagwirwa n'iki kinombe ku myaka bafite nk'umubyeyi urabyumva ko gushyingura abana atari ikintu cyoroshye ariko nyagasani akomeze gukomeza iyi mitima y'ababuza babo n'ubwo uyu madamu nyirabagenzi yatangazaga ibingibi ariko kandi yeruye avuga yuko nta cyizere na gito gihari ko azabona ababisenge neza be b'impanga aho yanavugaga ko agahinda kurusha ikindi ngo ni uko bagwiriwe n'iki kirombe ariko bari bageze mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye aho biteguraga kuyarangiza yakomeje agira ati ''ubu reba icyizere cyamaze kudukamamo rwose ni ukuri kumva ko abantu bamaze iminsi umunani yose bari mu gitaka imashini zibari hejuru zishakisha ntako zitagize yewe usibye imana yonyine turi kubwira byibura ngo tubabone cyangwa se tubone imirambo yabo tukajya kuyishingura ariko ubundi imirambo yashakishijwe yahebye muri aka gahinda kenshi umubyeyi yari afite mariya kandi yabwiye abantu bose yuko aba bana be nubwo bari abanyeshuri ngo bari baragiye mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ngo mu rwego rwo gushaka ibibafasha mu gukomeza amasomo yabo nk'aho bari bakeneye amwe mu mafaranga yo kwishyura ishuri ngo ariko igikuba kikaza gucika ubwo babaga barimo hano maze ikirombe kikabagwira uyu mubyeyi utangaza y'uko ubukene buhari bukomeye ndetse akaba ari nayo mpamvu yatumaga aba bana be cyangwa aba bisenge neza be baza gushakira ibikoresho by'ishuri baburaga muri ibi binombe bikaba birangiye bibaviriyemo urupfu nk'uko natangiye mbikubwira icyumvikana mu majwi y'abari aha bose ni imiryango ibabaye ishavu ryinshi ndetse nta muntu n'umwe uvugana n'undi amakuru mashyashya ari kuvugwa ni uko aba bahatakarira abantu icyifuzo cya mbere barifuza ko kuva hashize iminsi ingana gutya iminsi igera ku icumi hatabonetse imibiri y'aba babo bagwiriwe n'iki kirombe ku bwabo barifuza yuko nibura hashakwa ukuntu hakubakwa imva zabo maze bakabashyingura ngo ariko nubwo babashyingura ngo bakaba batazakiriye intimba nk'ibyumvikana akaba ari ikintu kibabaje mu makuru kandi yaramutse avugwa aba baturage bifuza yuko hageragezwa ibishoboka byose hagapimwa amahirwe niba aba bantu batakarije ubuzima muri iki kinombe babonwa ariko kandi bakifuza yuko umuntu wese wabigizemo uruhare ngo yabiryozwa ngo cyane ko aba bagiye bari abajyambere ubuyobozi bw'akarere ka huye ku munsi w'ejo hashize bwemereye ikinyamakuru umuseke cyaganiriye nacyo ko icyizere cyo kubona aba bantu kimeze nk'aho ari ntacyo gusa ubu buyobozi bw'akarere bwemezaga yuko Abamaze gutabwa muri hari abamaze gutabwa muri yombi nk'uko andire kamana umuyobozi w'akarere ka huye wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu yari yabitangaje yari yagize ati uwahoze ayobora umurenge wa kinazi ubu wayoboraga umurenge wa huye uwo ushinzwe ubutaka n'imiturire igitifu w'akagari ka gahana Sedo wako ndetse n'umuyobozi w'umudugudu wa gasaka bari gukurikiranwa kuko nta makuru bigeze batanga mu nzego zitandukanye ko aha hantu hacukurwaga amabuye y'agaciro bityo hakaba hari gukorwa iperereza kugira ngo hamenyekane ukuri mu by'ukuri nk'uko aba bagiye gukurikiranwa ni ukuvuga ko aba bacukuraga bacukuraga mu buryo bumeze nko kwihisha cyangwa se bacukuraga binyuranyije n'amategeko ndetse bagakora ibitemewe ari nabyo byaje kuviramo abangaba kuba bahasiga ubuzima bakagwirwa n'iki kinombe ariko imibiri yabo kugeza na n'aka kanya ikaba ikiri gushakishwa nubwo kugeza ubu nta rwego na rumwe rwemeza uko bizagenda mu gihe imibiri yaba yabibuze ariko kandi icyifuzo cya bamwe mu bahatakarije ababo bifuza yuko hakorwa imva maze aha hantu hagahinduka nk'urwibutso rw'aba bitabye imana gusa nta muntu n'umwe wari wemeza iby'iki cyifuzo cyabo cyangwa se ngo agaragaze uruhande urwo ari rwo rwose yaba ariho tukaba tuzakomeza kubikurikirana tukazayibagezaho mu makuru yacu ataha turagushimiye cyane wowe wabanye natwe ariko kandi twifuriza imitima yaba babuze gukomera nakubwira ngo turagusaba inkunga yo gukora sabusikirayibi uyu munsi kuyikora ni ukureba munsi y'iki kiganiro ahari ibara ry'umutuku handitse sabusurayibe ugakandaho inzogereza ukayikandaho nayo icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ari we muntu wa mbere uzajya ubona ibiganiro byose tugutegurira ndetse ukabibona mbere y'abandi turabakunda cyane nimugire umunsi mwiza